njyewe mfite ukuntu mpindura ibyo bintu kugira ngo umubyeyi wambyaye anyishimire yumve ko ndi umwana yabyaye yishimiye yumva ashaka. Nkaba mfite ukuntu ndeka ibyo bintu nkavuga ni okay, ibintu byo gukunda abakobwa bagenzi banjye reka mbireke. Nta muntu wishimira ko umubyeyi amwanga, nta muntu wishimira kuba muri societe bamujyanira inzara, nta muntu wishimira kuba muri Kigali nta kazi afite kubera izo staff. Ufite uko wabihindura wabihindura, ariko nta kundi kuntu ni kuno nyine umuntu aba yiyumva. Bro, je mutwumva kabisa, mujye mugerageza mutwumve kabisa. Ababyeyi banjye abavandimwe iki wenda tureke societe yo nta byatara, ariko nabwo iyo societe itagukunda cyangwa ugera ahantu bamwe bakakujyanira inzara cyangwa iki, bro birababaza tu, uri kubyumva. Rero man, njyewe mfite ukuntu mpindura ibyo bintu kugira ngo umubyeyi wambyaye anyishimire yumve ko ndi umwana yabyaye yishimiye yumva ashaka. Nkaba mfite ukuntu ndeka ibyo bintu nkavuga ni okay, ibintu byo gukunda abakobwa bagenzi banjye reka mbireke kugira ngo mama wanjye yishime. Nta muntu wifuza kubabaza umubyeyi cyangwa se n'abavandimwe banjye bishime. Bro, ibyo bintu nabikora tu, nabikora big time, uri kubyumva. Uretse no kuvuga ngo nabikora man, nago nyine nk'imyaka mfite ubu ngubu yaba ari ubihindurana, ariko kuba narabihinduye sibyo. Kuko njye hari n'ahantu ngenda gusaba akazi kabisa bakambwira ati wowe se ubwo koko iyo myambarire yakurura uwuhe mugabo wa muntu. Uri kumva. N'ubushize nabishyize kuri stati zanjye, hari ahantu na prayinze job nyine ngiyeyo ngo bandebe wagwani, kinda nambaye agapantaro kanje n'agakweto mba nsa neza bro, mba nambaye neza. Mageze ati reka we nta mugabo wakurura, gusa abagabo bakureba bava hehe, ibi amaguru ari hehe, makeup biki. Yego, ndavuga se niba ari iryo cupa cyangwa se ari ibyo biryo, ko hari ahantu mu kabari restaurant irimo n'akabari, ko nanjye nabijyana nkabishyira umukiriya katari njye wabagiye kunywa cyangwa ngo ajye. Ntabyatari ubwo koko akazimani barakanyina. Ariko mani ikintu ushaka kubwira abanyarwanda muri rusange, nta muntu wishimira ko umubyeyi amwanga, nta muntu wishimira kuba muri societe bamujyanira inzara, nta muntu wishimira kuba muri Kigali nta kazi afite kubera izo staff. Ufite uko wabihindura wabihindura, ariko nta kundi kuntu ni kuno nyine umuntu aba yiyumva. Bro, nta kundi kuntu wabigenza tu. Ikintu nsaba rero muri rusange mani, mujye mutwumva kabisa, mujye mugerageza mutwumve kabisa. Uretse nkubaze, uretse gato Godfather, ikintu cyo kinshanga kikanshanga nkayoberwa, biba byagenze gute kugira ngo tumenye uburyo mukoresha ibitsina byanyu? Byagenze gute ngute nje none mani nk'abantu wenda bari kuri TikTok. Genda gake ndashaka kubabaza ahanga ko ndashaka dusasa inzobe. Mungu agusubiza aho ngaho. Uretse gato, biba byagenze gute kugira ngo quartier yose umujyi wose nka Kigali umenye uburyo ukoresha igitsina cyawe? Nuko baba byamamaje. Ntabwo baba byamamaje. Byamamaza bro, umuntu arakubona kuntu wambaye n'imico yawe no kumuteye. Akagira ngo wenda njyeweho nakundanye na pe kandi twara nyine nta muntu utabizi. Wenda njyewe abantu bose barabizi nyine ko ariko meze tu. Ariko nyine nta muntu ugenda ubyamamaza, biterwa n'ukuntu we wigaragaje. Niba wambaye nk'abahungu ubwo uri lesbienne, niba wenda ugenda wikubita nka Eric uba wiriye cyane ubwo uri umuge, bahita banyine bakuvuga. Uretse gato njye ndashaka kubaza, mu Rwanda nta discrimination ikorerwa abaryamana bahuje ibitsina? Irabakorerwa. Nejo bundi hari umuntu wanyandikiye telefone yanjye nyereka aho nubivuga gutyo ndakubona nk'umuntu uri gushaka kugira ngo dukore kino kiganiro ubone evidence nawe usanga umugore wawe muri Canada. Oya reka mbikwereke, oya Imana imfashe mbibone mbikwereke. Umukobwa yarambye ati bamuteye iwe mu rugo, yaranyandikiye kuko niba baba bazi ko ari njye ubahagarariye simbizi, reka nzikwereke do, reka mbikoherereze do. Umukobwa hano wabisoma se? Binyoherereze aka telefone ya Brian, binyoherereze. Reka mbikoherereze. Umukobwa yaranyandikiye ati yaranyandikiye kuri Instagram ansaba nimero na nubwo twari tuziranye. Binyoherereze unampe nimero yawe, erega ibi ngibi wikoresha ndamutse ese waciye imyeyo ndamutse ngo karazi ikintu cyadanje ibyo ngibyo uri kwivugisha ngo abireka. Areka ngaho nyoherereze. Ari ikibazo cy'ikigaraze nanjye tugakaraga. Ubu ngubu urashaka kumbwira ko bari tazara we. Wahana mani, rega nje twebwe ntabwo tuba turi ibisambo bro.
turashe yari wantamo oye wamuha nawe namu iki hano nagishurije ndabamba maze kuba kadete kari gutanga mbonye bamwe ibintu by'ibidolari ko mutarimo muri amase ni mu muye ni muri kureba nk'abantu bamaze gusambana oya bana kasambanwe n'ibindi uyu nguyu wari straight afite umugabo witwa oh yes we do bagutaye bari kumutamu umva nkubwire sho yego njyewe nyine ndashaka nk'urugero nkanjye njyewe uri umwana wa Nyagatare mama wanjye ni umukonyine ibyo bintu utabyumva habe na gato aho ngaho uba unteye agahinda nta mwana wo mu mata reka nyine musobanurire reka nyine mvuge mama wanjye ni umukonyine utabyumva habe na gato uri kubyumva habe mama wanjye habe papa wanjye ni ababyeyi nyine batapfa kubyumva habe bakuru banjye ni abantu basenga nyine ibyo bintu baba bumva wapi kizi uri kumva ariko bro nanjye ndi umuntu ndacyari umwana mfite imyaka 26 si myinshi ntabwo ari njyewe wishimiye ko ababyeyi banjye banyanga ntabwo ari njyewe wishimiye ko abavandimwe banjye bantererana ntabwo ari njyewe wishimiye ko societe inyanga cyangwa sinererana cyangwa ahantu ngeze wenda nkabura n'akazi ati wowe si twaguha akazi kubera ko wambara nk'abahungu ntabwo wakurura abagabo sibyo uretse gato reka dusharinge bwira ndashaka njye mfite ikibazo tuganire nubwo bwose mba nifitiye isoni isoni zagize mama Godfather mfite ikibazo cya Godfather numvisha ari nawe atadukunda ntabwo njye twumvikana uretse gato kankubwira ikintu kimwe nanabikubwire nani twumvikana kimwe ntabwo njye nanga batinganye ntabwo turi abatinganyi urugendo musangira rujya muri Gihonomo mwabwanga timeze ibyo bintu abatinganyi hatingana inka imbwa ibintu by'ibikoko n'ibisiga no muri iki kuri abantu bakundana nyine bahuje n'ibyatare okay reka tugende reka dusase inzobe tasha reka manze kugira ikibazo niba nguyu Eric ari hano nguyu Eric we yivanga ngo bigaze kuri njyewe wabwanga ati amafunguro ariko abantu bakomantinga urumva ntabwo njye nanga batinganye sorry ntabwo wenda basanya ngendo nta urugendo rugana he muzarujyane bugare babaziri Godfather nguyu Eric urukunyumva yaje kuri club house imyaka 5 ishize ura discrimination twara abantu bagarigane muri muzana na hostinze ngo yarahari nibwo Eric yamenye nahagurutse mu bantu magana ndavuga ati ntabwo mufite uburenganzira bwo kuvana umuntu muri community bitewe n'uburyo akoresha igitsina cye uwo yari hano yamenye mu Rwanda intambara umuhenerezo nguyu kuko ntabwo nge ndemera ko umuntu agomba kuza gukora umuntu discrimination bitewe n'uburyo akoresha igitsina cye uburyo mukoresha ubwambure bwanyu that is your business icyo nanga kanyibasubiriremo nanga urumva kunyumva nukuza kubyamamaza mukaza kubigira nk'indirimbo mukaza kwishyira imbere nk'amabere y'inkumi aho mugeze hose mukaza kugira aba victime ni mukoresha ntabwo ntimuzi uko gukoresha igitsina cyanjye ariko mureke kuza kubyamaza no kubikorera publicité nibyo nanga ariko ntabwo uri umufobike okay tugende gatatu umuntu ari igikorwa cyiza ndebura ukuntu yabyara umwana mwiza dore ndi mwiza nyine uri mwiza wabyara umwana mwiza uramutse wabaye wife material ndi mwiza sha uzanshakira umugore w'umuzungu amindurira ubuzima uri ndagushakira umugabo agutera indubyare aragaterwa amabyi ku muntu okay tugende gatatu tugaruke umuniga wanjye ituru yaba memukiye n'Imana ntiyazamubabarirayo gahanda tugende gatoya ariko witwa Divan afite iminwa myiza mwiriwe Divan sashimwe sha gasopo wa mugabo we gasopo asanya nyine dukorera hejuru turamanura urakoze tunuye Kacyiru munsi ya TV1 himuze abakobwa banje batewe ndabakizwa n'iki noneho bakobwa bati ego mana batewe n'iki si babona ababona do reba aho hasi abakobwa barinda kutwica bari kudutereta wowe nande yewe ndena ban ego mukobwa esa shemiti nangu yesu ramu amira gumo mani nese ko mvuye hagati na hagati DJ Brian shiribiti
ufite umunwa Samumva nkubwire Godfather iri joro niryanje ngumisha kuri big screen bama amafaranga. Mundemereje. Godfather ikibazo cyanjye wacyumvisha. tugiye kukiganiraho neza ko ndavanga ubutabera. Wetonde gato. Ngo ndavanga Mbere ngo jama bajape. Ntabwo kubeshya uretse gato nguyu Eric Semuhungu namuhaye ubutabera. Araza mu Wewe uri ko mubuvundera ubutabera wawe. naguhaye ubutabera wabwangatiwe Eric imyaka 3 inishize. Wadaye wamaye ubutabera. Kuri Club House naguhaye ubutabera Eric Semuhungu. Ndahiye ngo justice wamaye Kigali cyangwa Oya uretse gato Eric imbere abantu magana 8 narahagaze ndi umuntu umwe bantera amabuye nanga ko bakora discrimination kubera uri umutinganya. Sibyo? Okay. Uburetse gato. Musangira ngene neza. Igitsina aho bitagenewe. Express yourself for G network. Urakoze. So nukuri reka mbabwira ikintu kimwe ngewe niko kuri nguyu Eric ari hano niyo mpamvu njya ngishumika ariko cyanze kundekura ko kizi ko ndagi protect kanjye ndubugira ukuri